Isimbi akimara kuvuga ati: "Jerome se ninde?" Naho ngo twasize mwari kumwe na Odette Ingabire Wizimugwa neza Laurence. Twibutse gukomeza gukanda subscribe kugira ngo mujye mubasha gukurikirana inkuru zacu za buri munsi. Akivuga gutyo, abantu bose ati: "Natwe ntabwo tumuzi." Ntabwo yibukaga ko umugabo bari biri kumwe yamubwiye ko yitwa Jerome. Arangije ati: "Imana ishimwe, baradutaba." Yaragiye ahoberana na mama we, ndetse biratinda. Isimbi ati: "Mama, hari ikigabo nshaka kuzica, cyarampemukiye. Mama, ubu ntabwo nkiri Isimbi umukobwa wawe wari uzi. Mama, narahindutse. Mama, mama, ko mbona utamvugisha?" Mama ati: "Isimbi mwana wanjye, ndakumva, ibintu uri kumbwira bifite logique pe, ariko ndakwinginze wikwihorera." Isimbi ati: "Mama, niba uje hano uje kumbuza kuri uriya mugabo nzamukorera ubugome, ntabwo njye nawe twakumvikana." Mama ati: "Ngaho basi, dore abana mwari muri kumwe, dore bose barababohoye, uratashye nabo batashye, vuba tujye mu rugo." Isimbi ati: "Mama, ubugome mfite sinzi ukuntu byagenda." Atari ubwo se urumva ngewe n'uwo mugabo tuzakiranuka? Ndamuzi, n'imodoka yiwe nafashe plaque, ndetse na telefone ziwe ndazifite, na email ye ndayifite, nta hantu na hato azancikira. Ahubwo ndaje nkwereka ibintu nzakora." Mama ati: "Isi, ugize amahirwe turagutabaye. Mwana wanjye, tuza, icara utuze, wumve ko ibintu byose bishoboka. Sinshaka kukubona uri muri gereza." Isimbi ati: "Mama, nushaka uzambone ndimo cyangwa ntarimo, icyo nkubwiye cyo ni kimwe: uriya mugabo ni njyewe nawe." Mama ati: Isi, ko numva wahindutse cyane?" Isimbi ati: "Mama, si ngombwa ngo ndeke guhinduka, kuko n'ubundi sinzi niba hari ahantu ntakuye n'indwara. Rero umuntu wantanze hariya, byange bikunde, bitinde bitebuke, agomba kuzabyishyura. Simvuze ko azishyura uyu munsi, simvuze ko azanishyura ejo, ariko urabyumva ute se yishyuye?" Ati: "Agomba kwishyura. Njye nta n'impamvu rega n'imwe wambwira yatuma uriya mugabo atishyura ibyo yankoreye." Ati: "Eriwe sha mama, agahinda nagize, ukuntu nabayeho nabi, mama, ntabwo wabyumva. Ndababaye cyane, ndi umwe mu bantu bafite agahinda, ndi umwe mu bantu utatekereza ukuntu umeze, ariko Jerome azabyishyura." Mama mbese yikanga ati: "Jerome se ninde?" Isimbi ati: "Jerome se ntawe uzi? Nanjye bwanjye simuzi, sinshaka no kubitekereza. Gusa ibyo yankoreye, mama, agomba kwishyura." Mama w'isimbi ati: "Ubu shayise ugabanya inziga, wundi ushaka gusubira ku ishuri, narababwiye ko nakubuze ukajya kwiga." Isimbi ati: "Mama, sinzi ko kwiga nabishobora ntarashyira umuntu mu maboko ya polisi wangiriye nabi gutya." Mama we ati: "Ariko umwana wanjye, kuko mbije ubugome, byagenze gute?" Isimbi ati: "Mama, ni njye uvuye ahantu habi, si wowe." Mama y'isimbi yasamagara Jerome ku ruhande ati: "Ushaka ukuntu uhunga, umwana wawe ari kuguhiga." Jerome ati: "Oya, umwana wanjye se yampiga gute?" Mama we ati: "Izina ryawe araryibuka, nomero zawe arazifite, email yawe arayifite. Sinzi ukuntu nyine uri buze kubigenza, gusa ushaka ukuntu wowe uri buze guhunga, kuko yakaninga agomba kugushyira muri polisi." Jerome yahise ahunga. Isimbi acyumva mama ari kuvugira kuri telefone, yahise amubwira ati: "Mama, wavuganaga nande se?" Mama ati: "Ubu ni umushuti wanjye navuganaga nawe, sinzi amakosa yakoze muri leta nyine, ndi kumubwira ngo ahunge batamufunga." Isimbi ati: "Uwo mushuti wawe bamwita nde?" Mwari kumwe na Odette Ingabire Wisimugwa neza Laurence. Mbibutse gukomeza gukanda subscribe kugira mujye mwashobora gukurikirana inkuru zacu za buri munsi. Ndabakunda cyane, murabizi, muri inshuti zanjye.